nicare hano nguha amakuru. Yesu arabishaka akira gukira mu izina rya Yesu. Yesu arabishaka rarabota. Yesu arabishaka akira kubohoka mu izina rya Yesu. Akira guhindurirwa amateka mu izina rya Yesu. Akira ubuzima mu izina rya Yesu. Akira mariage yawe mu izina rya Yesu. Yesu arabishaka. Ntago nkuze ariko iyeri irakoze. Nubwo akangaho umbonye, nubwa mbere umbonye, nanjye nubwa mbere nkubonye. Asife ariko amakuru mfite Imana ihora ikubona. Wa mugabo we ngiye kuvuga ibintu bigera kuri 2 ku buzima bwawe. Icyambere, ubuzima bwawe Satani yakubakiye urukuta utabasha kurenga. Wagakwiye kuba uri umukire mu bagabo b'abakire bari muri iri teraniro. Wagakwiye kuba uri umukire. Ariko amakuru mfite mvana mu bwami bwo mu ijuru, Satani yarakunyase. Ibyo cyasi. Nibyo. Satani yarakunyase kugera ku rwego ikintu cyose utwusigaranye n'utuntu turaho ngaho nitukwishe nitunagukijije. Ariko mu minsi yashize wari ufite amafaranga. Wari uyafite cyane, wari uyafite. Yarahari. Mugabo yari afite inote. Ariko ubu tuvugana sigaranye utuntu tutamwishe. Ya mafaranga ugira akagutera pressure, ari amafaranga ugira akazamura isukari. Amen. Ndishyura randi road 12, nishyure muza, nishyure kwa murokore, nishyure kwa nuza, kandi ubwo uri murapangira 20. Asifiwe. Ariko Imana irambwiye ngo hari imbaraga z'abadayimoni bohereje ku buzima bwawe. Izo mbaraga bakoherereje nizo zaje zigukuraho ibyawe. Ariko uyu munsi Uwiteka Imana yaremye ijuru n'isi igutwikuruyeho umwambaro abadayimoni bari barakwambitse ku buzima bwawe. Imana ishimwe. Icyakabiri, hari uburwayi. Sibyo? Hari uburwayi mbonye Satani yateje ubuzima bwawe. Yego, ngiye kubona mbona igice cy'umutwe wawe. Mbona hajemo ikintu gisa n'umuriro. Mbona harimo harakama ikintu cy'umuriro. Siko bimeze. None nkabona urimo urumva umuriro, umutwe ukabuta kurya, ariko ukumva umuriro urimo uraka mu mutwe wawe. Ibyo bintu ujye ubyumva? Ujye ubyumva? Abaye kumva hahi. Imana amashyi. Wabasha kunkiza, haleluya. Ariko ngo yari umubembe. Birashoboka ko wicaye hano hari ikibembe ufite, hari ikibembe kikuriho, hari ikintu kikugendaho, hari ikikubuza amahoro. Udafite ikibembe cy'urushako afite ikibembe cy'urubyaro. Udafite ikibembe cy'urubyaro afite ikibembe cy'uburwayi. Udafite ikibembe cy'uburwayi afite ikibembe cy'abana be ngo bige. Udafite ikibembe cy'abana bibe afite ikibembe cyo gushaka akazi. Ariko none ahanga Yesu ari muri iri teraniro. Yesu ari Amen. Yesu yabishatse ntawe utabishaka. Amen. Yesu yabishatse. Yesu yabishatse. Inzu zirakwitaba, amafaranga arakwitaba, banke zirakwikingurira. Yesu yabisha. Wa musore, hari umukobwa wari warakunze kubera ko ari uwo mu bipangu wari waragize isoni. Yesu arabishaka. Uwo Yesu arimo. Ujyana umubwira I love you. Yeah.
yigeze kureka no ku isaha itaragera uretse no kukureka ntiyanabitekereza kuko ntabwo ikirangira ngo yibagiremo icyakora ndimo numva neza imbere n'iyo inzobere mu kumenya umuhanga mu gukora utabura uko abigenza wendere nihutira inzira ntabwo yigeze kureka isaha itaragera uretse no kukureka ntiyanabitekereza icyakora ndimo numva neza imbere Amen. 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 Reka mpano. Hayiswanima. Hallelujah. Shando wilibirifa. Nini to pray for nini. La sisini hayakude bayasa. Ayi befodre. Tuvuge ngo amen. Ejo bundi. Sashimwe cyane. Ari umugabo wari utuye hepfo hanga. Yesu ashimwe. Bamwita Bidodo. Duhereze Imana y'amahoro icyubahiro. Uyu mugabo Imana ishimwe.